Jay Polly ni umwe mu bantu bandijije ku buryo udashobora no kumva. Yari mu gitondo nta nubwo nanoze, nahise mva mu rugo uwo mwanya mpita mfata akamodoka mpita mpamagara umutipe inshuti yanjye bita Jean Paul, ndamubwira nti se wamenye ko Jay Polly yitabye Imana? Arambwira ati reka reka, ibyo se wabimenye? Ati mpa makuru. Mpita muha source nyine z'aho mbikuye. Twese tujya ku muhima mu gitondo tuhahurira n'abamupeti bita Pazo inshuti ya Jay Polly, turategereza turahaguma kugeza ubwo Maurice mukuru wa Jay Polly aje n'abandi bantu. Hari hari n'inzego z'umutekano zari zibirimo ubwo hari ibyo zakoraga. Ese nkabaza abantu bo ku muhima bimeze gute? Ari umuhanzi umwite w'umuhanzi yapfuye nijoro. Nongeye gushimira bo kurikira kwezi TV muri aka kanya uri hirya no hino mu gihugu mu bice by'igihugu bitandukanye cyangwa se uri no mu Rwanda rwo hakurya bwo ndavuga abantu bari muri diaspora mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye. Uyu tugiye kuganira benshi bamuzi nka Nduwimana Jean Paul, ni umuhanzi. Jean Paul mperutse kuganira nawe umuntu mu minsi ishize mubwira ko tuziranye, arambwira ati sebu aracyariho, mwaririmbye murabeho, ndagiye se ntibyahise birangira? Abantu bazi ko iriya ndirimbo yawe abantu bakumenyeho bazi ko yari true story waririmbye uri mu bitaro. Yeah, actually niko abantu benshi bazi, ariko ntabwo ari ukuri. Ya kandi rero niyo narebye usanga nk'amateka y'abantu b'abahanzi bagiye baririmba nk'ibintu finali bibabaho. So noneho nk'abantu nabo bataba bazi ko n'ibintu abahanzi baririmba nyine aba ari nk'ibintu batekereza, hari n'ababa bumva ngo yararibiririmbye ngo ubwo byarabaye. So ariko ndiho pe ndahari. Kuririmba wabishyize ku ruhande? Ntabwo navuga ngo nabishyize ku ruhande, kuko still wenda ntabwo nkibirimo nka kera, kuko burya akazi kose umuntu akora ku isi kagenda gahindagurika, ushobora kongera umuvuduko ukawugabanya cyangwa se ugahindura uburyo wakoragamo ibintu, nyine biterwa nabwo na situation y'umuntu aba arimo. Ariko ntabwo navuga ngo narabiretse, mbirimo ariko atari cyane. Ntabwo nyine nkiri kuri wa muvuduko wa 2007 2008 nkiri umwana nkiba mu rugo. So iyo umuntu ari kugenda akurarira agira inshingano, cyangwa se hari n'igihe umuntu abireka akavuga ngo reka mbanze ntekereze ese nabikora nte neza, ibintu byagutse. Ariko ndahari kwa n'indirimbo ziba ziyaruretse ko wenda nk'igihe cyo kuzisora kiba kitaragera, cyangwa se ukabona waba ubiretse na ba petit frère n'abandi bakabikora. So Nduwimana Jean Paul, ntabwo umunsi tugiye kuvuga ku muziki wawe, tugiye kugaruka kugira ngo wenda abadukurikiye babyumve neza. Mbere y'uko ntekereza kugira ikiganiro na Nduwimana Jean Paul, nabonye ibintu yapostinze kuri WhatsApp, kuri status hariho voice note z'ibiganiro bya nyuma yagiranye na Twishime Josue cyangwa se Joshua Jay Polly, bigaragaza imishinga mwari mufitanye y'umuziki. Wenda ku introduction natanze ntabwo yagusobanuye neza. Ubu Jean Paul asanzwe ubungubu muri iyi minsi ahugiye mu bijyanye na muzika ndetse n'itangazamakuru, afite studio yitwa Country Records ari naho turi uyu munsi, hanyuma akanagira radio iba mu karere ka Rusizi yitwa Country FM. So urumva nibyo bintu navuga ngo ahugiyemo mu iyi minsi. So muri iyo mishinga rero n'ubundi byumvikana ko ifite aho imuhuriza n'abahanzi, hari imishinga yarafitanye na Jay Polly. Mbere ko tuza kuvuga ku by'urupfu rwa Jay Polly, wamubwira imishinga yari mufitanye? Nabonye ipostinga kuri ushyira amakuru wese noti muvuga ibikorwa bimwe mufitanye birimo n'ibyo kwambuka imipaka, byari byifashe gute? Okay, so njye ntekereza ko wenda mbere yo kuvuga kuri like iyo mishinga ya vuba, kawenda manze mvugano namenyanye na Jay Polly. So ndibuka yari mu bihumbi bibiri, njye ntangira ibintu by'umuziki nabitangiye hafi 2007 ko nibwo ninjiye muri studio bwa mbere yitwa Kilo 9 Production Nyamirambo, njya gukora indirimbo. Naje kuzirangiza bibiri za hafi za 2008. Muri iyo myaka rero nkizirangiza, urumva twari turi mu bihe bitoroshye siruta ku bahanzi. Wabonaga si wakora iki kugira ngo ibyo ukora bimenyekane? Rwari urugamba tuje nko ku isoko, tuhasanga abandi bantu b'abahanzi barimo bariya nyine bakomeye babyumva, uhore barya ba kera,
hari nabandi bahanzi ba nkabarutabana ariko nyine urumva byari ibintu bibiri bitandukanye cyane ko twe twakira abana ariko bari abantu bakuru so nyine abajene bari bariho kuri icyo gihe barwanaga na rugamba rwo kumera nko kwicira inzira kugira nabo babe introduced muri community nyine bagerageze niho rero nakuri izo ndirimbo so finally maze kuzikora njye nasubiye Rusizi kuko niho mu rugo ndavuga reka ngume muri quartier tuza Kamembe aho nari narakuriye noneho ntangira gutegura ama event so nko gutegura ama event ntegura rimwe dutegura igitaramo hadutegura igitaramo ba Beni ba Medi banda basani bose basani bose bo mu Rwanda ntekeza ko abenshi bageze Rusizi mu bitaramo nabaga nateguye nibwo rimwe twatekereje ndi kumwe n'umutipe bitaramo kweri wo muri TFP tavuga tuti ko nari numvishe indirimbo ya Jay Polly yitwa ndacyariho ndahumeka ofete muri Tuff Gang nari umuntu twatumenyeranye ari Bulldog kuko we hari n'ibintu yigeze afasha nanakora runce album yanjye ariko Jay Polly nyine nari ntaramumenya kuri icyo gihe so ndi Rusizi turavuga tuti wa mupiti uririmba ya ndirimbo ndacyariho ndahumeka ya mupiti kubera ko abantu barayikundaga karuko n'uburyo butegura ama event wa buri gukora amasono mu biru kanyura nk'ahantu ushyizemo nk'indirimbo zitandukanye k'indirimbo ya hip hop ndacyariho ndahumeka ngo nabwo abantu bayikunze cyane so ijuru aba Bulldog bari bafite za ndirimbo ngo umunsi w'imperuka n'ibiki ndavuga ntariko why ntamuhamagara nuko nashatse nimero ya Jay Polly ndamuhamagara zimanza ari za 2008 je pense muhamagaye ndamubwira nti nitwa Noopja ndakuzi urumva sinone se ko nshaka ko wazi Rusizi mu gitaramo arambwira ati vraiment byaba ari sawa araza mpita mwishyurira tike kuri Coaster yitwa Impala ndabyibuka araza aje tujya kumutora yo nyine yashyitse za Rusizi nko masaha 8 ko yari yavuye Kigali mu gitondo so turatangira turakorana guhera icyo gihe Jay Polly kubera ko njye burya nkunda umuntu burya hari igihe ubona nk'umuntu kariba talent yiwe kari ibintu yakoze njye yo mbonye umuntu yakoze ikintu ntabwo ngifatiraho ndatekereza ariko si umuntu yabikoze ate noneho nkabanza nkasubira inyuma reba imyaka ye aya magambo yatekereje ate ngahita mubona mu kintu giteye ubwoba narebye ukuntu karaga piti ari umupetura utuje yambarira ibiremba bira by'abasilamu yajambaye ikiremba cy'umukara na blue yagishyize hano na t-shirt turahuye bitaracamo wagitega kwa stage yego rwose pe bitaracamo pe ariko wumva ko afite brain tuba turamenyanye turakuri gitaramo kiba successful nibindi bitaramo tura ibane duhita tuba bavandimwe ku buryo ntekereza ko yazaga Rusizi n'ubundi stira akambwira ati umusa bimeze gute tugapanga ama project tugakora ama proposal umusa tubigenze gute ufite twese tu hari ukuntu uza n'umuntu mugahita mubagurya sibyo yabafite ikintu ashaka gukora akavuga ati umusuri ambwira nti wenda ndahati tubonane ambwira ati dore ukuntu ibintu bimeze urabibona ute sibyo so tukaganira ku buryo Jay Polly igihe cyarageze mbega tumera nk'abavandimwe tumba abavandimwe ibana akambwira ati rigu musa nanjye mu rugerega n'izi side urumva ko yambwiraga ko famiye yiwe bavuka za nyamashe cyane bita kibugura ati ni mu rugo naha ngaha ati mfasha duhigane kabisa ati yateraga braga atabashi ati twararaka ibintu bya gutyo nyine ko abantu bavuka side ya za Rusizi nyine biri abateramwe ama blag so tuba bavandimwe Jay Polly mbere umuntu uri positive sirtu kuri side yanjye aranye inspiring kubera ko buri byo bana n'umuntu ukabona ari umuntu ufite courage mu gushakisha mu gukora kudacika intege so uba inspired by him so nanjye tukaganira nuko ngo ko twaje rero kuza ku birenga mbega ibyo gukorana mu kazi tumera nk'abantu baba bavandimwe so ibijyanye n'ama project twavuze twapangaga gukorana cyangwa se twa turi gukorana ko iminsi yagiye ishira anatwara gumaguma buriya abantu ba Rusizi barabizi kuko yasaga muri za gumaguma nabaga nateguye nk'abantu niba n'urugero ari kuvuga ngo nabamotari gashaka nk'abamotari bose nkabwira ntumva umushyire mu essence muzenguruke tu supporting umusaza sibyo mbega akabona ibintu bya murenzi yaba ari Rusizi ebana gahita ambwira tumusandaje cyangwa se umuntu yamuhamagara Rusizi muri dire
agahita yabwira ati wanze mu vugishe Noopja abanza amenyera ari ibiki urumva so umunsi umwe rero David yaje mu Rwanda bwa mbere so Jepora aririmba abantu babe excited na David nawe biramutangaza asubirayo ariko twara na Jepora nkamubwira nti bro uriya ari amahirwe wabonye na mahirwe ya hatari sibyo kuba first of all David yarakubonye ukora ibintu by'ibitangaza nka kuriya birerekana kose kushoboye kandi ntabwo uririmba R&B ntabwo uririmba iki Afrobeat just urumurapeli baza umurapeli gukora ibintu nka biriye niba David yaratangaye birerekana ko you can make it kabisa man ibi bya bintu bya bigomba kurenga umupaka tukaza twicara tukaganira tukareba abantu b'abaraperi bagiye bakora nyina amateka setu nko muri Afrika tugasanga yenda nk'imbogamizi n'ururimi tungamubwira nti no n'abasarkodi bararapa urumva kandi uburyo bwa urapamo nyine burihariye tahubwo ikintu nshora kureba twakora nko guhindura like style ya beat kuburyo umuntu niyumva beat ya hip hop ya Jay Polly wenda yumva makano ka identity nyarwanda kuburyo nyine ahita avuga ati nawe nyine ni umuraperi wo muri Afurika sibyo ariko byibuse ukavuga ngo nuwo mu Rwanda nari ndi mu rugo nice ngiye kubona mbona ku nshuro ya kabiri David yagarutse mu Rwanda mbona Lucky Man ariko mubaza kuri ya TV aramubaza se mu bahanzi nyarwanda ninde muhanzi usi David aravuga no I know Jay Polly na video zirahari ama YouTube ziriho kubera kubwo muri ibyo bihe Jay Polly twatumaze iminsi dupanga hari madirs twari dufitanye menshi ariko bitarakunda so nari nzi situation yarimo ndamuhamagara ndambwira nti bro biti uri ambwira ati ndi mu rugo kibagabaga nari ndyamye ndambwira nti wamenye ko Davido ari kukuvuga kuri RTV arambwira ati no c'est pas possible ndambwira nti ashyiraho ashyizeho nawe arumirwa aravuga ati mane arambwira Noopja ubundi nitwa Noopja ubundi Jay Polly niwe wazanye ibintu byo kunyita Noopja ya mbwira ati Noopja ati tubigenze gute uturabona umupango ugomba kugenda gute nambwira nti sasa reka tubanze tumenye timu yazanye ya Davido yes Davido tuyimenye abantu bari gutegura ibitaramo n'ibiki noneho twebwe tuba approaching sibyo ko twaje kumenya ko harimo abantu bitwa niba ari petitre ba brise sinzi ari abahungu bategura ibitaramo turi documentage pora kora contact nanjye nkora contact finally twa naje kumubwira nti sasa reka nkore ikintu ibintu bimeze mu gitondo amodoka nari fite nese mfata taxi voiture muzindukaho kibagabaga ahantu yari atuye kibana na Sharifa njye ndamubwira nti jya mu modoka ko nawe imodoka ye yari iri mu gipango yaragese ikibazo tuhita tugenda rero tujya convention Radisson mani turagigira kabisa mpaka Davido abonanye na Jay Polly sibyo twasanze n'undi mutipe w'umudesigner bita niba ritanga udoda yari ahari hari ibintu yari afite yashakaga guha Davido by'imyenda baravugana arambwira ati bro we have to make a great collab barabyuzuzanya byose none Davido aramubwira ati let me show you something indirimbo zawe mu ndirimbo zawe turebe mu indirimbo imwe ku buryo ninjya kuri stage I will call you uze none uyishyiremo tuyiririmbane sibyo nuko nguko byagenze kabisa finally biza kuza kuba David aza gusubirayo siko aribwo Jay Polly nyuma yaje kuza kugira ibibazo ariko David asubirayo twahise dutangira project yo gukora iki yo gukora collab ya Jay Polly na Davido no ahubwo David arangije kuririmba muri iyo concert twapanze gukora collab muri iryo joro ko David yari yavuze ati we have to make a collab nahise nkora iki nibwo nari ngitangira country record harimo n'ibikoresho bitaranajyamo nakoze cyari harimo speakers spans na computer itaraza n'ibiki nahise njye kureba umuntu bita Pastor P ni inshuti yanjye cyane arananyubaha kandi nanjye ndamwubaha namubwiye nti bro mbabarira ndagukeneye byihutirwa ati gute se nambwira nti Davido yatwemereye collab na Jay Polly mbabarira kabisa ibana ayo mahirwe ntaducike Pastor Pet arambwira ati ntari bimuri he Pastor P ko nawe twanakoranye izo tubazo kujya convention muri Radisson n'ibiki so Davido aza kuvuga ati rero reka tuze kureba ukuntu wenda twayikoreje ko finally baje kurangiza concert Davido ananiwe
yirirwa aryamye umunsi wose ya ba pastor pi barabise bazi ukuntu byaje kugenda turamubura David asubirayo ariko tuvugana na management yiwe baratubwira batireka tugere Nigeria Davido abanza arangize tuwa yiwe ya 30 billions I think none ho tuza planninga none ho then you can come Jay Paul niko Davido yavugaga we na team yawe I will host you none ho dukore audio ya bien dukore na video Davido yaravugaga ati ngomba kukumurikira isi urumva yego kunshaka kukumurikira isi niko niryo jambo yamubwiraga ko Jay Paul yarisubiragamo ati mana umusaza yavuze ko agomba kumurikira isi so Je pore yaje kugira ibibazo nyine byo gufungwa arafungwa maramo I think ino mwaka nkajyana niba ari umwaka niba ari bijo ntabwo nibuka najyaga kumusura kenshi twaravuganaga ruko ntu muri gereza aba bafite na telefone z'ikigo ugasaba akampamagara ati bro bimeze gute so ibyo birangiye naje rimwe kujya kumusura ndi kumwe na madame wanjye nyine yenda gusohoka ko yarampamagaraga ambwira ati urabyumva ute ningaruka mbigenze nte ambwira nti rero ikintu cy'ambere nugaruka wenda icyaha cyabaye ikibazo cyabaye no kwiyunga na famiye sibyo wenda hari n'ukuntu n'abanyarwanda babona warabatengushye kubabwira ati I'm so sorry ngende new Jay Paul noneho tugahita tujya mu kazi tujye mu kazi ntihagire ibindi bintu bindingwe biki urumva so avuyemo turabonana niba badrama bagiye kumureba ariko buryo yavuyemo buriya nkiri ya ndirimbo yitwa umusaraba wa Joshua ba majibo barabizi yajyaga nabibwira n'abantu benshi buriya ndirimbo umusaraba wa Joshua ya Jay Paul navuga ko like the main idea yiri ya ndirimbo ukuntu imeze ni nge wayimuhaye buriya yego ko twaraganiraga ariko mbwira urumva nshaka nambwira indirimbo ufite ni indirimbo imeze gute zimeze gute kwa arambwira nti rero ndashaka ko uba wa Jay Paul wo muri Tuff Gang wa undi watumye abantu bo kuri street bagukunda abanyarwanda urumva nubwo mba ndi umwe artist ariko mba meze nkuri muri public nange ndi umufana wa Jay Paul of course abanyarwanda be expecting ko nusoko kuzasoka kuririmba like tough life wanyuzemo sibyo uti usoto uvuga kuri izo story ukuntu byagenze ofete hari ukuntu umuntu ajya gukora ikintu mukabanza mukakidiscussingaho urumva ku buryo nyine mu mugira icyo nakwita main idea y'ikintu ko byagenze ku buryo ebane yarambwiraga tumusa yanayikoze kwa Bob yarambwiye tumusa indirimbo nayihamije kabisa ariko thank you uti buriya kabisa utambwira kuriya nari kuza niririmbira ibindi atari ko kuriya kandi wabonye ko indirimbo yagize success ahita ambwira ati rero umusura bibona gute dukomeze tube turi kumwe kweri urumva ntambwira nti rero uri kwa badrama kandi nta niribi wikomeza ukore ushyire mu ingufu so igihe cyaje gushyika Jay Paul ava kwa badrama cyohereza akiyohe kimara gukora I think iriya leta I present yenze mu gitondo yarampamagaye ntambwira tumusa eba badi twarangizanyije ndavuga ntese kwarangizanyije n'umusaza turabigenza gutera ko nyine nta urumva buryo umuziki ubusaba mo yarambira ati urumva nari maze igihe kinini ndakora kandi urumva rwose nabaye nshaka gukora kumva nshaka akazi so tutangira rero gupanga ukuntu tugomba gukorana bo twashaka gupanga atari byo kuvuga ngo nuko mu managing ko njewe ndari ntabwo numva ko nshobora kushobora ku managing umwe artiste ahubwo hari uburyo twashakaga gukoranamo si tu mu bintu bijyanye no gutangiza ama project yatandukanye hari ama project buryo twateganyaga yo gukora ama brand y'imyenda yo gukora radio station ni namu propose gukora radio station bwa mbere rwose nange nkiri muri procedure ambwira nti you have a big name you are a big brand utegerezwa gukora ibintu by'ibikorwa binini sibyo like ukabufite nka foundation ukabufite nka TV station nyine bya bintu biraho ngaho bituma na marketing y'ibintu byawe yoroha n'umuntu ku buryo kumva ko ari Jay Paul nyine ufite ibikorwa bifatika so igihe kirashyika dutangira gupanga kuba twakorana turapanga tuga planninga ko ndamubwira nti rero mfite umupeti wanjye bita Element sibyo kandi he's a great producer I wish one day you work together
ya Jay Polly no muntu nyine byerekanaga ko ari professional atinda gufata umwanzuro mu kujya gukora ikintu angira ati musa erega abapiti barakora benshi barakora mpura nabo mu ma studio ariko qualité like the mixing and mastering ambira nti ntugira ikibazo hashira igihe Jay Polly rero yaje kuza kumva element ari gukora ibintu bya atari bya danger arambira ati musa nshaka kudukora sasa urumva so ariko njye burya Jay Polly kuno kwatoranye twatubanye nk'umuvandimwe hari ibintu nyine wenda bitandukanye urabona cyagiye ava bamufungura uzi igitaramo bateguye iriya za kabeza ntibigende neza kuno nyine kubera kuno je pense ko mubyibuka ngo sinzi uko byari byagenze biriya bintu twarabipfuye cyane twarabipfuye ibani turatukana ndabwira nti Imana ntabwo ibintu nshobora kubyemera kabisa ntabwo nshobora kubyemera niba uzi ko ndi umuvandimwe wawe njyewe simbaye hungushuka ngo ujye mu makosa ngo ngukora ikosa ngo biraza kunshimisha biriya bintu bimenya ko byambabaje banababasha abanyarwanda bagukundaga kandi ntabwo biriya wakoze ari byo bari bagutegerejeho Fena arambwira ati I made a big mistake sibyo I'm so sorry my brother nunta cyangwa abandi bakanta kubera wenda biriya bintu byabaye urumva nari mvuye muri ntuze abantu baranyakira urumva ubuvuyemo muri gereza ni mu biro udafite imbaraga wenda biragera bigenda kuriye so ndamubwira nti byo reka tubireke none rero reka tugire gutereka dukora akazi n'aho twari tutangiye guplaninga ko yaraga nsaba ati please please nkeneye ko dukora twari twatangiye gukora kuri album yarambwiye ati mfite indirimbo muri studio zimwe ariko I wish to work with this guy ndibuka ko bwa mbere yigeze azadutestinga akora indirimbo banza rya Rwanda form tour di Rwanda yenda kuba turayikora dukora advert ya score mbo igihe kirashyika tujya kuri iyo project rero yo kuba twatangira gukora album yiwe kugira ngo ibintu bigende neza ariko nyine urumva element yabaga afite akazi na studio iri bize cyane twari rero twahereye ku ndirimbo imwe yari yakoze niyo rero dufitemo hano ndanayigenda namaze iminsi nanayumva niyo twari twakoze ariko still ko nama message yarakombwira ati bro shakira umwanya sibyo shakira umwanya ndamubaza okay reka mvugane na element noneho ngo shakira umwanya iyo ni muri message za nyuma ko ngiye kumushakira umwanya nibwo naje kuza kumva rero ko Jay Polly yageze ibyago akajya hehe bakongera bakamufata nuvuga ko iyo project ubu irimo hano yari tarabaye ya irahari irahari kuko ntekereza ko yari yanambwiye ko yanifuzaga ni nako bizanagenda kuko umuntu atabikoze nkuko yabyifuzaga na byaba ntekereza ko yashaka gute yarambwiye ati please iyo ndirimbo yarayikoze element aririmbamo chorus ariko hari ukuntu aririmba like tubyita igishinwa just like nko kuririmba melody y'ukuntu chorus yagenda ariko amagambo nyina ari amagambo adasobanutse arambwira ati nshaka ko wabwira Bruce Melody akaba ari uririmba urumva ku buryo yampamagaraga kenshi ati melody mubwira ariko rero muri country record yeah ni indirimbo yiwe rwose yitwa nshobora no kuyicuranga aho gatoya kabisa kubera ko igereza mikrofone Kiri yumusigo Elohim panche gusabira imbabazi bano bakanda nzuki ndababona muri meditation nabo siba burya se kibi yarabateye bahuma maso bibagiwe sanda kubiye kuririnda mu bihebera zanjya nazinzana bahekenya yaba mwari muzi ukuntu mva kundi zose zose zasizo yari impambara mu zindi bifuza gakwari ry'ubugabo hagasiba undi kuko njya ku mavi ntinyagasano ndetse no yabarengereye babuze rutangira stori zabo ziri kundya mu matwi nicyo gihe cyo guhumuka no gushaka amafaranga uzabaze sinzashakira ubwinshi mu mazi neza ko ibyo nzaririmba n'ibinyura Yehova zageraho nuzuze sinakamihe ku kiva So, urumva ni indirimbo
aho ntuse elementa aririmba ni ntuse ugomba kuharirimba Bruce Melody kuko niko Jay Paul yambwiye yabimbye inshuro nyinshi yambwira ati bro wambwiriye umusaza akaririmba mo chorus kweli ati mbabarira nambwira ntiwe humura melody ntari ibi ni nka famiye yacu anytime yanyura hanga hagomba kuririmbamo ariko ntekereza ko melody nawe arabizi kandi nta nubwo yaranabyifuzaga yenda ni numwanya nawe waburaga kuko urumva ni melody na Jay Paul ni nk'abavandimwe na Bostile ariko nuko nguko nyine byari bimeze nyine so iyi ni imwe mu ndirimbo rero kunyinshi twari tugiye gukora sibyo none harimo n'iriya project rero yo kuba twajya muri Nigeria kuba twakora naso kuri umushinga na David kuko Evan yarambiye ati please hari n'amaudiere amaudio bure nashyizeho yavugaga kuri ibyo bintu yari yongeye kubinyibutsa ejo bundi ariko mbwira tumusa nubundi kuza ukuntu twabitangiye ko ari we wabitangiye please gerageza so ariko birangira nyine bigenze uko bimeze nyine basi hanyuma mwaheruka na garyare Noopja twari mbere y'uko afungwa no ukwezi kwabari kwinshi nka 2 weeks twari turi kumwe iwe kibagabaga nagiye kumureba ndi kumwe na grand frère wanjye yego nagiye kumureba hari byo twari turi kushaka kuvugana nyine twa planningaga arahandangira ahantu yimukiye njyayo turavugana bya ndambwira nti sawa courage kabisa reka gende mbanze ndangise utuntu noneho turebe ukuntu noneho nakurabura urebe ukuntu uza gutangira ya ariko indizine inshuro yazaga hano kuri country record njyewe ndi rusise ko nino ndirimbo yayikoze nyuma yaho nyuma yaho mvuye kumureba arambira tumusa ati gira element akumvisha ikiboro twakoze iti noneho kabisa urahita wemera ya nuko nguko hanyuma wumva yuko yatawe muri yombi yuko yasubiye mageragere birumvikana n'inkuru itaragushimishije nk'umuntu w'umuvandimwe wafata nk'umuvandimwe wawe kuza kugera ku munsi ukumvise yuko Jay Paul atakiri kuri iyi si amakuru mfite ni ukuri umwe mu bantu bageze bwa mbere ku Muhima ibitaro wenda batongeramo icyo gestasi uko yari imeze ukimara kumva iby'urupfu rwe ya njyewe ubundi afunze nari ntabwo urumva yarafunzwe twa turi mu bihe bya corona kuba wajyayo kuri gereza ntabwo byari byemewe so no gukominikatingana nawe biba bigoye kuko nta telefone bagira muri gereza ahubwo hari groupe ya WhatsApp yabaye created by Jack B yarari gushaka kujya mu rukiko nyine aravuga ngo abantu bagire gute bamufasha buryo kubona ubwunganizi mu mategeko cyane kurumva nyine abasani twatumaze hafi imyaka like 2 years I think nta muntu ukora ibitaramo sibyo yararimo kandi umuntu uri mu byago nyine ufunze abafite ibibazo birumvikana bakora groupe yo kugira ngo abantu b'inshuti ziwe nyine za hafi zirebe ukuntu zivugana n'umwavoka ku buryo hari ukuntu buriya muri gereza buriya batira telefone bakazi za telefone zo kuri zahariye ya ku buryo yavuganaga na Jack P hari n'aka audio Jack P yari yatwoherereje ariko uvuga ati bane mubwira abasaza kabisa bagerageze bihutishe gahunda nagiye muri iyo groupe ndareba su Jack P niwe wari ubihagarariye n'icyo ariko finally nza kubwira Jack B ati wabwiye Jay Paul akamamagara iniyo message rwose mperuka guha Jack P ejo bundi rwose ntani ubanza ntani iminsi nk'ingahishize ni nk'iminsi ibiri mbere yuko Jay Paul yitaba Imana ibiri cyangwa umunsi umwe ko njye nashakaga kuvugana nawe nkamenya ukuntu bimeze kugira ngo byibuze n'ikibazo cyari gihari wenda niba ari cy'umuro ya nyine ariko ari uri kubinyibwirira so ntabwo rero byabashe gushoboka kugeza ubwo nyine yitabye Imana inkuru rero yuko yitabye Imana nayimenye gute nari ndyamye ndi mu rugo ariko hari hashize iminsi ndi gutekereza nkajya mbwira aba element tereka mbabwire rero akazi kari kutubana kenshi nibiki ariko tugomba guplanning afite ikize nge nani afite ikize ariko Jay Paul agomba gutaha numvaga ko agomba gutaha cyane ko urebye uko urubanza rwe rwari rumeze ku wabonaga nyine hari amahirwe ko ashobora kuzataha kandi nkabona n'abandi basani nabo bafatiye muri case imwe nkawe nka Bash Kevin n'abandi nabo batashye se nkavuga nti ntabwo biri ari ibintu byahatari cyane wenda ubutabira buracyabikurikirana ariko one day azataha
kundi buka kona ndi kubwira no mudamu wanje na ba element babwira nti please Evan nshaka ku Jay Polly kabisa nyine hari ukunumvaga ko yakora ibintu biri ku rwego rumukwiye ko Jay Polly was like a big brand urumva ngerageza kumvisha ba Peter ba element babwira nti please Ndabwira kuri ya projet kugira ngo bakore neza. Ya nizindi kuko yagombaga gukora indirimbo nyinshi cyane. Ubundi twavuze ko tugomba gukora nk'indirimbo 10. Na twanamaze no kuvugana n'abantu. Ubanza na Bernard ukora video nari narabimubwiye huko tugomba kureba ukuntu yadufasha kujya akora video za Jay Polly. Sibyo twari turi kureba nyine n'umuntu ukora video twashyira kuri side nawe yacu nkuko we na country record yabimeze kugira ngo adufashe nyine bibashe gukunda. Nari ndyamye ari mu gitondo ngiye kubona mbona muri groupe ya Kigali Hit ya Karisa John ngo biravuga ko Jay Polly ashobora kuba yitabye Imana kubera ko Karisa John nyine yakunda kugira blague ndavuga nti ngo what none mpita muhamagara ndamubaza umuse bimeze yute ibyo bintu mbwira nibyo ngo nibyo hashize iminota mike yohereza ka audio hehe kuri groupe kuri groupe bariti radio wani iri kubifuka ndavuga nti ntabwo ibi bintu bishoboka byari mu gitondo nta nubwo nanoze nahise mva mu rugo uwo mwanya mitamfata akamodoka mitamamagara umutipe nshuti yanjye bita Jean Paul ndamubwira nti se wamenye ko Jay Polly yitabye Imana arambwira ati reka reka ati ibyo se wabimenye ati mpa makuru mpitamuha source nyine zaho mbikuye arambwira ati noneho nyura ku irembo mfate nkwereke twese tujya ku muhima mu gitondo tuhahurira n'aba mu peti bita pazo inshuti ya Jay Polly turategereza turahaguma kugeza ubwo umwarisi mukuru wa Jay Polly aje n'abandi bantu hari hari n'inzego z'umutekano zari zibirimo ubwo hari ibyo zakoraga ese nk'abaza abantu bo ku muhima bimeze gute ari umuhanzi mwite uwo muhanzi yapfuye nijoro ubwo mpita mbyemera gutyo byakira birangora birumvikana sibyo ko ntekereza ko mfite abantu benshi cyane bo mu mafamili yanjye bagiye bitaba Imana nakundaga cyane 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 ariko Jay Polly ni umwe mu bantu bandijije ku buryo udashobora no kumva ni n'umuntu nanibuka kabisa namwibuka mu gitondo nibwo ndi kuza kubona virusizi none nari ndiyo gatoya nari nagiye ejo twavuganaga na amaji nyine buri bushuti bwanjye na Jay Polly amajini w'ubuzi yego kuko burya amaji yari right friend wa Jay Polly cyane sibyo bintu byose mu bibazo mu byago wasangaga n'ikibaye cyose ahita avuga ati buri umuntu aba afite inshuti nyinshi ariko ari ya nshuti ukenera mu bintu biri serious sibyo ahari ngombwa abonaga ari we yirukira byo amaji yari kumbwira ati bro tubuze umuntu kandi wacu w'inshuti nyine yacu kabisa twadiringaga twaganiraga ibintu byinshi kandi byari bifite vision atari ko nta kundi so narabyakiriye nyine kubera ko maze iminsi mbibwira abatipe twari turi kumwe babwira ngo umuntu twebwe abantu tumeze like ni nk'insina ni nk'urutoki sibyo ni nk'uko waba uri umuhinzi ugatera ibitoki numara kubitera tuvuge umuyobozi cyangwa se umuntu wubashye cyane mu muryango wawe nakubwira ngo nzagusura kandi nshaka ko uzanzimanira cyangwa se uzampa ukanyereka kuri umuhinzi koko mwiza kushoboye sibyo icyo ukora iyo ugiye mu rutoki guca igitoki wowe nk'umuhinzi sibyo cyangwa uvuga ngo mfite pati bane mfite umunsi mukuru iyo ugiye guca igitoki ntabwo ugenda ngo urebe cya gitoki cyarwaye itsindika hari indwara y'insina yitwa tsindika sibyo kirya cya fake aya uragenda ukarenga icyo ukavuga ati ariko si iki kirakwiye ugaca cya gitoki cyiza sibyo akaba ari cyo usarura so Jay Polly rero igenda rye bimeze nka kurya Imana ivuga ngo mu biremwa byanjye naremye ko n'ubundi finally abenshi tuzabana bazansanga mu bwami bwanjye mbe mpise monde tube turi kumwe ntabwo aza kujya guhitamo umuntu mubi sibyo niyo mpamvu Imana uzarebe ibyo nyamvuga urebye rwose usanga abantu bose twakwita ko bari abantu bitangaza abantu bakora ibintu bidasanzwe abantu b'abanyabwenge impano zikomeye
abenshi bose barapfuye bise nge rero mbifata gutyo ko imana cyangwa se ari nawe mubibyi ari nawe muhinzi aba yavuze itireka mu bihingwa byanjye nahinze mu bantu banjye reka nsarure ariko igahitamo nyina abantu beza so imana nyine yakoze choice yayo cyema mbona nta kindi kintu umuntu yakora cyangwa yarenzaho kuko ari nk'ikintu umuntu yakora kugira ngo umuntu azuke ntekereza ko niyo wabwira buri munyarwanda mu bakundaga Jay Polly dushaka wenda miliyari 10 nubwo abantu bakenye dukeneye miliyari 10 kugira ngo Jay Polly agaruke mu yatange buri muntu atanga ako yifite ariko tubone iyo budget abantu twabikora ariko ntabwo bishoboka iki imana yakoze imana imana ikoze ikintu isemwe ikintu abari cyo nta kindi kintu wakora urumva wendisha igira inzira nyinshi ibicishamo urumva ariko iki gifite imbaraga nyene ubutwari no kwakira ibyabaye nta kindi no gukomeza kwihanganisha umuryango we cyane ko buri Jay Polly nyene asize ibigwi hari umuntu ushobora kuva mu mubiri abantu ntibabyakire nkuko bakiriye Jay Polly sibyo ko buri Jay Polly aruta umucuruzi cyangwa umuntu ukora business uzana wubatse wenda nk'inzu ya miliyari 10 niba wubatse inzu ya miliyari 10 hano muri Kigali sibyo ya isagibwamo n'abantu bakeye ariko Jay Polly we ibyo yakoze sibyo byahembuye imitima y'abantu benshi byamotivatinze abantu benshi bendaga kwiheba sibyo ko niyo ugenda kuri street mu magara ahantu hose nuko bitaro twarabibonaga hari abantu dushobora kumenya abantu baturutse sibyo bose baje bavuga ati umusaza wacu kweri ntabwo tubyumva so yaremye mwe abantu icyizere cy'ubuzima kuhava wenda nago watubwiye mwahavuye ubuyobozi bw'ibitaro bahaye confirmation bya mwahavuye gute ya twahavuye umubiri we bawujyanye ku bitaro wenda ubwo niko bigenda ubwo ni procedure niko bigenda barawujyana niba ari kacyiro bw'ibitaro yego bavugaga ko hari ibyo bagiye gukora bira bya autopsy ya nubwo mberuka nyine ntabwo nongeye gushaka ku kumenya ibindi byakurikiyeho nyuma nibwo nitangazo ryaje gusohoka rya RCS nimugoroba niba ari nimugoroba niba ari mu masanga api masaha ya mugoroba ya nimugoroba ariko nyine icyari cyabaye so umuntu yarwanaga no kubyakira nyine urabona gute ubuzima cyangwa se uruganda rwa muzika nyarwanda by'umwihariko hip hop nyuma y'urupfu rwa Jay Polly biragoye cyane ikintu cya mbere abantu bagiye kugira ikintu kimeze nko kwiheba kubera ko nta umuntu ushobora gutinyuka akavuga ngo iki icyuho cya Jay Polly ntikigaragara sibyo uwo muntu ntawe rwose ntawe Jay Polly asize icyuho gikomeye cyane kuko n'abantu benshi bakora hip hop sibyo numwe mu bantu baharaniye ko byibuze injyana ya hip hop ishobora no kuba yafatwa nk'injyana n'abandi bantu bakora sibyo uzareba ndi wenda na leta yaramwitabazaga mu ma event akomeye so nibangahe se mu bahanzi nyarwanda bakora hip hop bagiye bitabazwa Jay Polly yari umuntu w'abantu usabana uca bugufi so utavuga ngo ni umustari ngo ni umuntu wa danger ngo yigire nyine yikomeze yifunge urumva yari umuntu nyine wa rubanda abari abakuru baramukunda abari abayobozi baramukunda abari abayoborwa baramukunda abari abantu bo hasi baramukunda asize icyo gikomeye cyane ku buryo nta nubwo nzi ko n'abandi bakora hip hop ntabwo ari kubapfobya ariko nabo they know uhereye no kuri groupe baririmbanaga ba Tough Gangs nabo barabizi nabonaga pifura rwose nawe byamukoze ku mutima cyane hari n'abandi batandukanye ariko asize icyo gikomeye cyane anasize ihurizo nyine anigishije anabereye benshi isomo cyane kubera ko buriya buri muntu azajya avuga ngo ese koko nanjye nasoza nka Jay Polly sibyo gusoza kwe ni gute imana yamuhamagaye ariko uko amateka asize sibyo amateka asize legacy asize amateka yo ku rwego rwo hejuru kubera ko nta muntu muzashakira umuntu uvuga Jay Polly nabi njye ntabwo nda Jay Polly ni wa muntu urabona ukuntu abantu baba bari kumwe mwara kagirana beef nyine
just bya bindi bya bajama nyine ntimwumvikane ku kintu ukabuzi ngo warakaye nawe yarakaye mugasezana na tumusati sawa washaka mukanatukana birya by'abasore ariko mu gitondo ajya kuno kabona nk'inigira guhamagaye ngo bimeze gute semana ahanga ubwo watake wirakaje rero uti tubonane dukora umupango wano so kumva nyine ni umuntu wari udasanzwe tu ariko Imana imuhira gukora idashira nyine ntekereza ko nta kindi kintu umuntu yarenzaho hari igihe ibintu biba umuntu akirinda kuvuga ibintu byinshi cyane kubera ko burya ikintu kitagarura umuntu njye nabuze umuntu wanjye amagambo nta kintu abavuze uretse kuvuga ngo Imana ishimwe imuhira gukora idashira sibyo nta kindi kintu ko sinshobora kuba kontre y'ikimana yakoze nta kindi akababaro nakagira gashobora no kuzarinda mfa akakindi ku mutima sibyo ushobora kumbona ukabona ndi guseka ariko imbere nababaye kubera iki kubera inshuti yanjye nabuze kubera umuvandimwe nabuze ariko nta kindi nakora nyine so no kushareka dusoza ikiganiro nkomeza kwifuriza umuryango ndetse n'inshuti Jay Paul asize abana asize abavandimwe asize inshuti bose nabasabira gukomera ndetse no kwihangana hanyuma Jay Paul nawe havuga ngo Imana ikomeze imutuze aheza dusoza wenda sinzi niba hari agakeregeshwa ufite bavuga kuri Jay Paul mbongeye ikintu nshobora kuvuga wenda dusoza ni uko nabivuganagaho n'abandi batipe nyine inshuti ziwe bariko baravugaga bati turifuza ko hari project zitandukanye dushobora gukora zo gusupporting umwana wa Jay Paul like indirimbo abasani bose bashobora guhuriramo bagasubiramo indirimbo za Jay Paul mu rwego rwo kumuha icyubahiro bakazishyira ku ma platforms yiwe kugira ngo wenda turebe ko byagira icyo bibyara bisananira abana kubera ko asize abana asize wenda nabo babyaranye birumvikana bakeneye like uko barera abana nabo uko babaho so nge rero mu izina rya Country Records na team yanjye ba Element ba Kinyoni bakoze n'abandi ngenzi ko mu gihe wenda like iyo organization yabikozwe neza bamenye icyo gukora mu gihe bakenera Country Records as a production company nyine ku producinga music kizizakenerwa yaba ari kuvuga ngo dushaka gukora album 10 yaba ari kuvuga na album imwe yaba ari indirimbo imwe twebwe turi tayari kabisa kugira ngo natwe support tuzayitange dukomeze nyine dushyigikire umuvandimwe wacu ya kugira ngo nabantu banabone ko abasani nyine turi abantu bashyigikirana banafashanya apana kubera ko nk'ubu ngubu Jay Paul ahari nindaga kumukorera ibintu byiza nkavuga nti Jay twapangaga byinshi pe kuburya nabibona kishima ariko nubundi uwo mutima ntaho wagiye ahari atanahari tugomba kubikora ahubwo cyane ubahubwo ni nabwo tugiye kubona ihurizo rikomeye cyane kubera ko abana asize ni abana nyine ushobora kukubona akavuga ati uncle akakwita nde sibyo so ntabwo rero azi struggle z'ubuzima twebwe tugomba gukoresha uko dushoboye kugira ngo imvune papa we yagize yifuriza imibereho myiza abana biwe still abana be bazabeho mu buzima bwiza ntiba feeling loss ya papa wiwe yo birumvikana nta wasimbura umubyeyi wawe ariko byivuze nyine ya mihangayiko yindi yo ku ruhande y'ikingo nabuze ikinagize gute ibyo tubikureho umuryango wa Jay Paul rero ni uwacu tugomba kuba hafi y'abana biwe nabo bababyaranye ya Ampris na Maurice nyine n'undi muvandimwe wabo tugomba kuba hafi nta numva nta kindi sigara no kumuherekeza nyine basi reka gushimire Noopja Mbimana Jean Paul ku mwanya waduhaye ndetse n'ibyo byose udusangije nabwira abantu bose aho bari gukomeza gusupporting umuryango gukomeza gutekereza nyine ku mibereho y'abo bana Jay Paul asize ndetse no guhanira yuko ibyo yabibye bitazima kuko nkikakora n'uburyo aho ifitemo ubushobozi ashobora gukora kugira ngo umuziki ibihangano Jay Paul yakoze bibe byakomeza gutunga umuryango Jay Paul asize nawe.